Yeah man, nk'uko mubibona, it's iyi ni Kamatoki Group. Murabona ko bari mu rugendo rutoroshye rwose. Hano tugiye, mubibona, nk'uko mubibona, turi mu ishyamba, tugiye gukina scene. Uzi ko wagira ngo Bamwita Cynthia na Tesi, bagiye gukina role yabo rero mu ishyamba. Muzareba bashimuse wagwane n'iki n'iki, namwe murababona. Ntabwo aba bafite ko twebwe, urumva nanjye muri kubona, dore ndi hano, urumva turi mu ishyamba, aha hantu kubaruka biragoye cyane. Murebe ino mihanda bari kumanukamo, urabona ko bikomeye cyane. To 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 to, ariko afande we ni umusirikare. Do do do, dore aragenda mu mashyamba wagira ngo yarwanye muri M23. Ariko reba no Mutesi we, ya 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 ya, ruca abana. Ubundi wowe ubwo wowe uzi gutashya koko? Niko we ntabwo uzi gutashya rwose. Muco tugenda turebe byaro. Iyi ni scene rwose izaba iteye amatsiko, bakunzi ba Kamatoki TV. Nk'uko mubibona, murabona ko njyewe uri kubabwira ise boy padiri muri filime Inkozi z'Ibibi. Muzabibona hano hari amahwa, hari ibiti by'amahwa, ariko babyihangana. Ibi byose rero ni haso za filime. Uko mubibona, ntabwo twiga tugira filime byoroshye cyane biri aho ngaho, biba bigoye. As you seen here, muba muri kubibona nyine ko biba bigoye. Urugendo rwa sinema ni rwinshi, ntabwo biba byoroshye. Aba bantu, aya mafaranga nimuyarya muzamwayavunikiye. Ndabwiza ukuri, ndabwiza ukuri, ndabwiza ukuri. Muramubona umusirikare aba yaraciye mu mashya, aba ari kwishakira inzira. Jeje. Ni ukuvuga ngo intore yishakira inzira, ibi nibyo bita kwishakira inzira. Ubona ko ewana sha ni indwanyi cyane kabisa. Nk'uko mubibona rero, hano twari tugeze kuri tele ya Kamatoki TV. Murababona bose, uyu bamwita Karori, muramubona aziyesi, ni umusore mwiza rwose. Cynthia muramuzi namwe, mama Dorcas. Tesi madamu padiri nawe muramubona, basekera ubahe peace. Uyu bamwita Muhoza, umukobwa utanga bwombo cyane. Kiyongozi dore nguyu. Ngiye gukina nagize ne napfuye. Nk'uko mubona rero, abakozi ba Kamatoki TV murababona bose babishimye kuri tele rwose. Namwe murabona ko aba ari imirongo myinshi cyane. Nk'uko mubibona, muba muzi ko byatworoheye cyane, ariko nta murimo utavuna. Murababona bose barushye cyane kabisa. Kadutangire twimeze neza. Ubwo reka dutangire. N'iki n'iki, amahwa ndagase, amahwa, aya mahwa. Urabona ko n'iki n'iki, bakunzi ba Kamatoki TV barabanza bakiyakira mbere yo, murabizi urugendo ruba ari rurerure, ntabwo bagira utagize. Ese muri kurya ibiki mana? Ni ibiki muri kurya? Andazi. Ndabaha jewe, ntabwo, reka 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 reka. Tesi, ry'indazi turebe. Amavuta y'ingurube bakarangishije ra. Karori rwose. Mutavuga ngo nabasuzuguye, reka nzo. Umusaya y'ingurube. Nta kintu tuba twafashe n'akavidewo, muzakitega kabisa ko izi ni haso tuba turimo. Turya moto na cerebro. Utaha ni ukwitereka nk'ikesi, nk'ikaze ya byeri, mukabanza mukanitamo n'iki n'iki. Ogwana.